Hari tariki 14 Werurwe uyu mwaka nibwo leta y'u Rwanda ibinyujije muri Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko mu Rwanda habonetse umurwayi wa mbere wanduye COVID-19. Uyu yari umuhinde waturutse mu mujyi wa Mumbai mu gihugu cy'Ubuhinde. Bukeye bwaho tariki 15 insengero, imikino, ubukwe n'andi makoraniro ahuza abantu benshi yarahagaritswe. Amashuri na za kaminuza zifunga imiryango, abanyeshuri barataha basubira iwabo, abakozi basabwa gukorera iwabo mu ngo zabo aho bishoboka, n'ibindi bikorwa bihuza abantu benshi birahagarikwa mu rwego rwo gukumira iki cyorezo cyari kiri gukwirakwira hirya no hino ku isi no mu Rwanda kihageze. Nyuma y'iminsi 5 gusa abanduye COVID-19 bavuye kuri umwe bagera kuri 11. Leta y'u Rwanda ihita ihagarika ingendo z'indege zijya cyangwa ziva mu mahanga, uretse indege zitwaye ibicuruzwa n'iz'ubutabazi. Tariki 21 Werurwe, nyuma y'icyumweru mu Rwanda habonetse umurwayi wa COVID-19, u Rwanda rwabaye igihugu cya mbere cyo mu karere gifunze imipaka n'ingendo hagati y'imijyi n'uturere zirahagarikwa. Utubari, amangazini y'ubucuruzi n'ibindi bikorwa birafunga. Abanyarwanda binjira muri gahunda ya guma mu rugo ikizwe nka karantini cyangwa se lockdown. Nyuma y'icyumweru u Rwanda rutangaje izi ngamba zikakaye zo guhashya iki cyorezo cya COVID-19, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yahumurije Abanyarwanda abasaba kwihangana ndetse abizeza ubufasha bw'inzego zose. Ndabashimira mwese ubufatanye, ubwitange no kumvira amabwiriza mukomeje kwerekana. Ndashimira by'umwihariko abakora mu nzego z'ubuvuzi ubwitange bakomeje kugaragaza. Bakora amanywa n'ijoro bagerageza gukumira ubwandu bushya, bavura abagaragayeho uburwayi ndetse banatuma igihugu cyacu gikomeza gutekana. Leta izakomeza gukora ibishoboka byose ngo ifashe Abanyarwanda muri ibi bihe bitoroshye. Ingamba zarafashwe n'izindi zizafatwa kugira ngo abikorera bubake uburyo bakomeza gukora muri ibi bihe. Mu gihe byari biteganyijwe ko izi ngamba zirangirana n'itariki ya Nyamata, tariki ya mbere inama y'abaminisitiri yongeyeho indi minsi 15, umwanzuro wafashwe abarwayi ba COVID-19 bamaze kugera kuri 83. Hagati ariko tariki ya mbere Mata nibwo umurwayi wa mbere wakize COVID-19 yasezerewe mu bitaro. Uwo munsi kandi abagera kuri 4 barimo Abanyarwanda, 3 n'umurundi umwe nabo barasezerewe bakize neza COVID-19. Kugeza itariki 17 abanduye COVID-19 bari bamaze kuba 114, ariko 45 muri bo bakitabwaho n'abaganga, abandi 39 barakize ndetse barasezerewe kwa muganga baratashye. Mu gihe haburaga amasaha 48 ngo igihe cy'agateganyo cya gahunda ya guma mu rugo kirangire, inama y'abaminisitiri yarateranye yongera gutangaza ko hongeweho iminsi izo ngamba zikageza itariki 30 Mata abantu bakiri mu rugo, ndetse kuva itariki 18 Mata buri munyarwanda wese yasabwe kwambara agapfukamunwa igihe cyose yaba asohotse kubw'impamvu runaka. Mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira rya COVID-19 byari bimaze kugaragara ko yageze no mu baturage, binahwihwiswa ko bamwe badohotse bakajya kwinezeza bigatuma bayura COVID-19. Ubwo urujya n'uruza rero no kubaza amabwiriza byo ntabwo birajya mu buryo, kuko abantu baracyegeranye cyane, ntabwo bya biri byo kuvuga ngo bahane intera, ntabwo biri gushoboka gukunda kubera abantu benshi bantu banyamugogo, isoko riba ririmo abantu benshi. Dupfukamunwa ntabwo dusohora umwuka hanze, umwuka wose umuntu ahumetse ugumamo imbere ugatuma ubushyuhe buza, niyo mpamvu umuntu akamanura gutya kugira ngo akuka kinjire umwuka usohoke umuntu akongera akamanika. Izi ngamba zaje ziyongera ku bushobozi bwo gupima COVID-19 bwagiye bwiyongera uko iminsi yagiye ihita. Ubu bushobozi buva ku gupima ibipimo biri hagati y'ijana na 200 ku munsi bugera ku 200 ku munsi. Tumaze icyumweru kirenga dupima abantu barenze 1000, tukaba tunifuza ndetse no kurenza iyo mibare. Turi gutegura yuko n'izindi mashini zari zisanzwe zipima nka HIV zitangira kwifashishwa mu gupima coronavirus ziri mu ntara zitandukanye. Ibyo nabyo biri vuba. Izari zihari muri laboratwari twatangiranye zikubye inshuro zirenga 2, ariko n'abakeneye gupima nabo bariyongera umunsi ku wundi. Gusa laboratwari ntabwo ubushobozi buza umunsi umwe, burakura buri munsi. Gupima abarwayi COVID-19 si byo byonyine byiyongereye, kuko byabaye ngombwa ko hashakwa n'ikindi kigo gifasha icya Kanyinya kwakira abarwayi ba COVID-19 bashya.
uko abantu rero basohoka ari benshi mu mirimo itandukanye izo iyo risk yuko ari abarwara iriyongera iramutse rero yiyongeye tudafite aho tubashyira iba ari imbogamizi niyo mpamvu tuba dufite itsinda rikurikirana rireba iyo mibare rikavuga ngo reka dutegura ahanaha nibigeraha tuzafungura iyindi site cyangwa se nibigabanuka cyane iyi tuzaba tuyifunze ahavurirwa abantu twari dufite habiri ubu turacyafite umwanya wo kuvura n'abandi ariko aba hari n'ikipe itegura na hagatatu na hakane igihe byabaye ngombwa Icyakora ubwo Perezida wa Repubulika yasuraga itsinda ryihariye rishinzwe guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19 yashimangiye icyizere cyo kugitsinda abantu bose bagumye mu mazu kuri lockdown ibi byose birumva ko ubuzima bw'igihugu bwose buba bwahagaze ariko ubwo buzima bwose nubwo bwahagaze icyizere kirahari cy'uko ibintu bizajya mu buryo bukongera ubuzima bukongera bukaba nk'uko busanzwe tariki 24 mata hari hasigaye iminsi 6 ngo tariki 30 igere umunsi wa nyuma waguma mu rugo nibwo hatangajwe umubare munini w'abagaragaye ho coronavirus mu masaha 28 uko bari 22 minisiteri y'ubuzima yatangaje ko bagaragazaga ibimenyetso by'ubwiyongere bw'abanduye mu batwara amakamyo yambukiranya imipaka Ibi byashimangiwe ku wa 25 mata uyu mwaka wa 2020 ubwo hatangazwaga abandi barwayi bashya 7 uwo munsi. Aba ni bamwe mu bakora akazi ko gutwara ibikamyo nabo bahise bafata ingamba zo kwirinda. Kwari ukuntu twajyaga tugira kote ya side ya Congo mu gihe tuba dutegereje impapuro kugira ngo batutorize tugiye gupakurura usanga umushoferi yatabanyitse bagiye kumushaka yibere mu bindi bintu ariko byose twabikuyeho. Niyo mpamvu twatanze iyo gahunda ko mushoferi ntiyemere kuva kuri vola ava kuri vola ariko ageze gusaidia yo mu Rwanda ubonuka ko ugera kote ya Congo ukajya guteresha passport yawe ukagaruka kuri vola nta wemeye gutawanyika kubyo twari ni bihano twabashizeho uzafatwa ubicyo ari ni modoka ye na ubwe ntazongera gusubira hakugiriye declara condition twashyizeho abadeclara nibo bagomba kwitwarira impapuro zabo bakajya kuzikoresha kuri side yabo umushoferi cyakora ni ukwitereza passport ye kuri side y'u Rwanda ndetse n'iyo ya Congo impapuro muziko nazo zirimo zicika n'umudeklara ugomba kugenda akazitwarira kugeza igihe umuzigo uri buvire mu modokari Ubwo mu Rwanda rero abantu 250 bari bamaze gukira COVID-19 mu gihe abari bakirwaye bari 103 Hari tariki 30 Gicurasi muri iyo minsi abarwayi benshi Minisiteri y'ubuzima ivuga ko bari abashoferi bava mu gihugu cya Tanzania haje no gupfa umuntu wa mbere azize COVID-19 yitwaga Gisaka Hassan ku myaka 35 wari utuye muri Tanzania ubwo yaje mu Rwanda hashize iminsi ibiri yararembye nkuko byemezwa na Dr. Sabin Sanzimana umuyobozi wa RBC akaza akora nako bigaragara yuko kari mu byamuciye intege cyane kuko ubwo yatugeragaho n'ubundi yarari muri ako kazi ke ari kubona yarembye cyane ndetse n'imyaka yari afite n'ako kazi yakoraga n'ubwo burwaye yahuye nabwo bigaragara ko yari amaranye igihe bikaba ari mu byatumye ndetse n'ubuvuzi n'ubufasha bwose yakorewe bitabashije gutanga umusaruro tuba twifuza nk'abaganga akaba rero yaraye yitabye Imana ariko uko umurwayi atinda kwivuza sino kuri coronavirus dusana kuzindi ndwara amahirwe y'uko umuntu yakira yazenzekaye cyane yazahaye cyane agenda agabanuka ari nabyo twabonye kuri uyu murwayi twakiriye mu minsi ibiri ishize nta kigaragaza ko aho yaturutse hari ubuvuzi yahawe ari nayo mpamvu yatumye bigaragara ko yarembye ndetse agafata n'umugambi wo kujya kwivuza mu gihugu akomokamo umuntu wa mbere wishwe na COVID-19 yagaragaye nyuma y'amezi abiri n'igice habonetse umuntu wa mbere wanduye iki cyorezo mu gihugu nubwo icyo gihe bamwe mu baturage byabatunguye abandi bakikanga kuko kugeza ubwo bamwe bari bakibifata nk'aho ari imikino urebye igihe iyi ndwara yadukiye amahanga yose abantu bagapfa twebwe Imana ikaba yari ikiturinze ntabwo twagize ubwoba cyane gusa ntabwo bwabura natunguye ntabwo byari bisanzwe twumvaga ko mu Rwanda nta muntu urapfa yishwe n'iyi ndwara ya corona ariko
aho nabyumviye nanjye nagize ubwoba rero nanjye numvise ko wenda natwe igihugu cyacu kigiye kugira umubare mwinshi w'abantu bapfa bari biteguye ko ejo bazafungura cyane ingendo zihuza intara n'izindi noneho bakibaza batese uwo muntu upfuye aho nibyaba bibaye ikibazo gikomeye cyane ku buryo izo ngendo zishobora guhagarara nyine byaduteye ubwoba twari tumaze tugize abantu barenga 300 nta n'umwe urapfa umva ko ari ikibazo tugomba gukaza ingamba n'amabwiriza duhabwa na Minisiteri y'ubuzima kugira ngo hatazongera kugira umuntu wishwa na corona abaturage bumvaga bagize ubwoba umuyobozi w'ikigo cy'ubuzima Dr. Sabin Nsanzimana yaje gutanga ubutumwa ahumuriza abaturage gusa abasaba kwitonda no gukomeza kwirinda indwara nk'izi zandura zigira uburyo zivurwa ikagira n'uburyo waba yitabye imana ashyingurwa haba hari itsinda ry'ababikurikirana kugira ngo wavuye mu mubiri ashyingurwe nta bandi yasigiye uburwayi ni nako biri bugende izo gahunda zose ziri bukurikizwe nta kiri budutungure kandi n'iby'umuryango wifuza byose bitabashyira mu kaga bikubahirizwa abantu ntibakwiye gukuka umutima kuko icyorezo dushobora kukirwanya kandi tukagitsinda buri wese agizemo uruhare mu by'ukuri abari mu mavuriro uyu munsi bose bameze neza nta barwayi dufite barembye nk'uyu baramutse banabayeho ngira ngo yaba ari nk'iyo nzira y'uwabaturutse aho atabonye ubufasha mu kindi gihugu akaza gushakisha kandi nabo twabakira tukabavura uko dushoboye nta barwayi turi kongera umwuka muri ayo mavuriro abiri uyu munsi abo dufite nta barwayi basanzwe bameze neza Polisi y'igihugu nayo yakomeje kubwira abanyarwanda uko bwije n'uko bukiye kubahiriza amabwiriza nyuma ya gahunda yaguma mu rugo ndetse inavuga ko hari abari kudohoka ku mabwiriza uko ibikorwa bimwe na bimwe byasubukurwaga ugasanga abantu nago bari kumva ahubwo bigatuma imibare y'abandura ikomeza kwiyongera umunsi ku wundi icyambere nuko iriya mibare iragaragaza ibintu nka bitatu iragaragaza ko abantu mu by'ukuri umubare wiyongereye wabo w'abatubahiriza amabwiriza ntabwo rero buri igaragaza umubare wa virusi turabizi imibare yazamutse nyine birabatangaza namwe nk'uko muyivuze birabatangaza ariko ngira ngo abantu aho gutangara baba bakwiye kubikuramo isomo abantu benshi rero benshi bariyongera umunsi ku wundi kutubahiriza amabwiriza baraduhoka nukuvuga rero ko iriya mibare ishobora no kuziyongera kurushaho ishobora gukuba kwiyongera gato igakuba kabiri igakuba gatatu igakuba kane igakuba gatanu nta na gatandatu nta n'uwamenya icyo kintu kirakomeye cyane icya kabiri kigaragara nk'uko nyine bigaragara cyane cyane mu mujyi wa Kigali ubwo rero urumva imigirire n'imigenzereze n'imyitwarire y'abantu bari muri uyu mujyi cyangwa baza muri uyu mujyi birasabwa kuhinduka niba iriya mibare igomba kugabanuka birasaba kuko imyitwarire n'imigenzereze n'imigirire n'uko bitwara n'uko bifata no kugaragaza amabwiriza bihinduka niba bumva yuko iriya mibare itari ikibazo ariko niba bumva yuko imibare idateye ikibazo ndetse n'impfu ntabwo tuvuga n'imibare gusa iyo abantu barwaye gusa turavuga n'impfu bakwiye kumva rero uruhare rwabo kugabanya iriya mibare y'abantu bapfa cyangwa y'abashobora gupfa n'imibare y'abantu banduye cyangwa y'abashobora kwandura icya gatatu biragaragara yuko buri ubu noneho biragaragara yuko kurusha mbere buri munyarwanda wese afite uruhare rukomeye cyane bwo kugira ngo iyi mibare y'abantu barwara cyangwa se bagira ibibazo igabanuke mu rwego rwo kwirinda kugira ngo ntabari we ntabari njye ahari hose akavuga ati ntabari njye gahunda zose buri muturarwanda afite kuva mu gitondo abyutse akandika ati jyewe ndajya Nyabugogo ndagenda niva Nyabugogo njye mu mujyi ntambike njye Nyamirambo diruko gahunda agomba gushyiramo kwirinda covid ndava mu rugo nambaye agapfukamunwa nkambare neza ningira hariya ahantu ndahana intera na mugenzi wanjye ntabwo ndi bumwegere ndakaraba intoki kenshi nditwaza uriya muti ninjya kuri moto ndambara ingofero yabugenewe ndonyeshyira umuti mu ntoki mugire mvugute aho mpurira abantu ndahana nabo intera aho hantu hose ari hagiye ahantu hose ari bujye n'icyo ari bukore iyo gahunda akayishyiramo akareba ko ibyo yakoze nanata avuga ati
hahandi nagiye Nyamirambo, nagiye Nyabugogo, nagiye mu mugi, ariko nambaye agapfukamunwa ayo masaha yose, nakarabye mu ntoki, nakarabye uwo muti, nahanye intera na bagenzi banjye, ibintu byose nabikoze. Abantu bafata batambaye udupfukamunwa baracyahari. Abantu badahana intera baracyagaragara. Televiziyo ibigaragaza. Abanyamakuru barabye cyangwa batandukanye bajya bigaragaza. Abantu bafatwa barenze ku masaha y'ingendo bajya bigaragaza. Barahari n'ubu baracyafatwa. Iri joro ibiramibare yabonetse abantu bose bayibonye, ubu polisi yatangiye gufata abantu bagenda batambaye udupfukamunwa. Ubu ngubu aho tuvugira. Babonye iramibare, radio zabivuze, nahoze numva aho abantu bahurira ari benshi, uraza gusanga umubyigano babibonye, bazi ko ari kimwe. Uraza gusanga nijoro dufasha abantu barenze ku masaha, numubwira abura icyo avuga, ndetse bamwe akavuga ati ukabona aricaye nyine, aricaye nyine nk'aho nyine atuje, yuko n'ubundi arazi ko ari burenga kuri ayo mabwiriza, ari burenga kuri ayo masaha. Ati nubu nari mbizi ko ndibujye muri stade hanyuma burinde bujya saa kumi n'imwe. Nyuma y'amezi atatu Minisitiri w'Ubuzima yatangarije kuri televiziyo y'igihugu isura y'uko COVID-19 ihagaze mu gihugu bitewe n'imibare yiyongeraga umunsi ku wundi. Anagaragaza uko bari guhangana n'iki cyorezo n'uburyo bagenda bakoresha ingengo y'imari yagenwe mu rwego rwo kugira ngo iki cyorezo gihashywe burundu mu gihe tugitegereje umuti n'urukingo. Ni urugendo rwagaragayemo ibintu bitandukanye kuva ku murwayi wa mbere wabonetse mu gihugu tariki 14 z'ukwezi kwa gatatu. Icyaje kugaragara cya mbere ni uko abarwayi itsinda rya mbere ry'abarwayi ryaturukaga hanze y'igihugu, ni abantu bari batahutse mu gihe gahunda yaguma mu rugo ku gihugu hose yari imaze kwemezwa ku itariki 2021 z'ukwezi kwa gatatu. Iryo tsinda rero ryagaragayemo abantu bari baturutse za Dubai n'i Burayi n'ahandi hose, twaryitaga itsinda ry'abagenzi bari batashye mu gihugu. Tugerageza gukurikirana abo bahuye nabo bose, turabasuzuma, turabavura, igihe kiragera imibare itangira kugabanuka ku bari bagaragayeho uburwayi. Hakurikiye itsinda ryaje kwitwa iry'abashoferi b'amakamyo yava mu bihugu bitandukanye agemuye ibintu mu gihugu. Iryo tsinda naryo twararikurikiranye kuko twari tuzi aho rituruka, dukora n'ubundi bushakashatsi cyane cyane aho bari abantu bakunda kugenda bahagarara uvuye Rusumo cyangwa se Nyagatare Kagitumbo kagera Kigali ukomeza uge ndetse na Rusizi na Rubavu. Turabasuzuma, dusuzuma aho hantu bakunda guhagarara, aho barira, aho bafata icyo kunywa cyangwa ibindi bikorwa by'ibanze bakora. Tubona nta burwayi bagiye bahasiga, nabo twabitayeho, imibare nanone irongera itangira kugabanuka, tugira icyizere ko ibintu bigiye kujya mu buryo, ari nacyo cyatumye gahunda ya guma mu rugo isa n'abadohora gato ku bikorwa bimwe na bimwe byongera kwemerwa gukorwa, bikorwa mu byiciro bibiri murabyibuka. Icyiciro cya nyuma cyaje kuba mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatandatu. Ubu rero icyo gihe nibwo haje itsinda rya gatatu rikomeye rya Rusizi, ari ryo umwihariko n'uko ryagaragaje ko icyorezo cyari kimaze kugera ku ntera yo gukwirakwira mu baturage mu mirenge ine muri kariya karere. Bigaragara kandi ko ari ingaruka z'intege nkeya zabaye mu gushyira mu bikorwa amabwiriza ajyanye no kwita ku bantu bakekwaho kugira ibyago byo kwandurira indwara kubera imirimo bakora. Ndashaka kuvuga abacuruzi bambukaga bakajya hakurya mu gihugu cy'abaturanyi bakagaruka, ariko ntibashyirwe aho bagomba kuba, ahubwo ukasanga abacuruzi, abashoferi b'amamodoka batwara za sima nabo bagenda bakagera Bugarama hasi muri Simerwa bakongera bakazamuka. Izo ntege nke rero nizo zabyaye iri tsinda ry'abarwayi ba Rusizi. Ubundi tukaba turi kubikurikirana hafi, ureba urabibona mu mibare itandukanye dutanga buri mugoroba ko turi kubona abantu batari benshi cyane nk'uko byari bimeze mu byumweru bitatu bishize hariya muri Rusizi. Ubu ikigezweho navuga ni udutsinda duto dutoya twagaragaye mu mujyi wa Kigali, tuganisha muri gahunda ya guma mu rugo mu mirenge itatu yo muri uyu mujyi wa Kigali, cyane cyane mu midugudu yatwo igeze mu midugudu y'iyo mirenge itatu igeze kuri itanu. Ubu niho ingufu nyinshi ziri
mu gukurikirana abagaragayeho ubwandu muri iyo midugudu igeze kuri itanu tukaba dufite icyizere ko hari imwe muri iyo midugudu bigaragara yuko nta barwayi tukibonamo cyangwa se mu gice cy'iyo midugudu imwe ku buryo bishobora gutuma nitumara kunoza neza imibare tukayiganiraho na Minaloc hari imidugudu itatu ishobora ibishobora kuvanwa mu kato umwe igice cy'umwe nacyo kikavanwa mu kato hagasigara ikindi kubera yuko icyo kindi icyo gice ni umudugudu ubangikanye n'umudugudu wa Kamabuye na Zuba hariya muri Nyenyeri uwo mudugudu rero ushobora wo igice kimwe kuguma muri guma mu rugo ikindi gice kigasubukurwa muri make n'urwo rugendo twagize ariko ubwo ni igice kimwe mvuze cy'uburwayi ko bwari buhagaze ariko harimo n'ibindi byakozwe nko kubaka ubushobozi bwo gusuzuma guhugura abakozi gutuma uyu munsi wa none cyane cyane nk'ibyo gusuzuma nari mvuze tuva muri Kigali aho twasuzumiraga bwa mbere ubu tukaba dusuzumira mu bitaro bitanu mu gihugu Kirehe Nyagatare Ruhengeri Gisenyi ndetse Rwamagana na Gihundwe tukongeraho n'iri laboratoire nkuru y'igihugu ni ukuvuga dufite ahantu hatandatu dushobora gusuzumiraho buriya burwayi n'intera ishimishije tumaze kugeraho inadufasha kwitegura ku bindi byemezo byagiye bifatwa bizatuma tugomba kuba dufite ubushobozi buhagije mu minsi iri imbere kugira ngo dusuzume abaza batugana ubushobozi burahari twatangiye dusuzuma abantu 300 ku munsi mu kwezi kwa gatatu hagati ubu tugeze aho dushobora gusuzuma abantu 300,000 ku munsi ni ukuvuga ko twakubye hafi inshuro 10 ubushobozi bwo gusuzuma gutuma ibyo twese dukene tubibonera icyarimwe usanga rero tujya nko ku murongo w'abategereje kubibona ariko kuva ku bantu 300 ku munsi twapimaga tukaba tugeze ku 300,000 nibaza ko ari intera ishimishije tumaze ibi byarakomeje abanyarwanda bakomeza kugenda bubahiriza amabwiriza ari nako bikorwa bimwe bigenda bidohorwa gake gake bamwe basubira mu kazi kabo hatangira kugenda hadohorerwa ijanisha ry'abakozi bemerewe kugenda ubukwe burafungurwa abantu basubira mu kazi gasanzwe ndetse ubuzima busa nkaho bukomeje nubwo kuri bamwe ibikorwa byari bigifunze nyuma y'amezi 8 mu Rwanda icyorezo cya COVID-19 cyagaragaye cyaje no kugera muri gereza zifungiyemo abagororwa ahantu hatandukanye mu gihugu ibintu byiyongereye imibare yari namaze kugabanuka ariko umubare wamara kugaragara muri aba bigahindura isura uyu ni CGP John Rwigamba umuyobozi mukuru wa RCS arasobanura uko byagenze kugira ngo COVID-19 yinjire mu magereza nubwo rwose bari bafashe ingamba zikakaye zo kuyirinda nibyo kuva icyorezo cya coronavirus cyagera mu Rwanda hafashwe ingamba z'uko gusubira bihagarara ku magereza ndetse n'inkiko zigakorerwa ku buryo bw'ikoranabuhanga kuva icyo gihe kugeza muri uku kwezi ntabwo twari twakabonye kese za coronavirus ariko muri uku kwezi hari zabonetse kuri gereza ya Nyarugenge na gereza ya Rwamagana izo kese zabonetse rero zirimo zirakurikiranwa n'abaganga dufatanyije na RBC ndetse na Minisiteri y'Ubuzima ubu ababonetse barimo baravurwa banitabwaho kandi ingamba nk'uko zari zisanzwe zo kurinda abantu kubonana n'abava hanze ziracyakomeje ikiyongereyeho ni uko nyine na gahunda zo kuburanisha noneho zikora mu buryo bw'ikoranabuhanga nta gusohoka nta n'abinjira kandi abarwayi barimo baritabwaho kuri ayo magereza yombi ingamba ntizari zisanzwe keretse wenda haza kugira iziyongeraho zo kugirwamo inama n'abashinzwe ubuvuzi naho iby'ubucucike bwo ni ibisanzwe ubucucike burahari birumvikana kubera ibyaha birakorwa kandi ubutabera buratangwa abantu bakoze ibyaha barafungwa bakajya kuri gereza bagakurikiranwa nta kindi twabikoraho kirenze icyo nyuma y'iminsi 10 umurwayi wa mbere agaragaye
muri gereza mu Rwanda urwego rushinzwe imfungwa n'abagororwa rwatangaje ko abagororwa 178 bamaze kwandura iki cyorezo mu gihe 11 aribo bari bamaze guhitanwa nacyo. Icyo gihe umuyobozi w'urwego rushinzwe gereza zo mu Rwanda Rwigamba George yavuze ko gereza zabonetse icyorezo cya COVID-19 ari Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba, gereza ya Mageragere iri mu mujyi wa Kigali na Muhanga iri mu majyepfo. Nyuma y'amezi 8 COVID-19 igeze mu Rwanda nibwo bwa mbere yageze ahantu hakurira abantu benshi muri za gereza. Gusa Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko no mu mashuri amwe yaramaze iminsi atangiye, dore ko n'amashuri nayo yafunguye nyuma y'uko ibikorwa byinshi byari bitangiye kudohorerwa. Hagaragayemo abana bamwe bari bafite ubwandu bwa COVID-19. Iyi ndwara yabonetse mu bigo by'amashuri bitatu. Mu rwunge rw'amashuri rwa Kigeme mu banyeshuri 40 bapimwe hasanzwe 13 banduye. Naho mu rwunge rw'amashuri rwa Gasaka hapimwe abanyeshuri hasangwamo 4 banduye. Mu karere ka Gisagara no mu rwunge rw'amashuri rwa Mugombwa naho hapimwe abanyeshuri 40 basangamo 9 banduye n'abandi 4 bagaragaza ibimenyetso by'ubwandu bwa COVID-19. Ntabwo ari mu bigo by'amashuri gusahurira abantu naho hagaragaye abarwayi ba COVID-19, kuko no mu nkambi naho hagiye hagaragara abanduye. Ibyo nabyo bigenda bigaragaza ko COVID igenda ikwirakwira mu gihugu. Ubwo bwandu bwagaragaye nyuma y'aho Minisiteri y'Ubuzima itangira igikorwa cyo gupima benshi batandukanye barimo abanyeshuri, abarimu n'abakozi mu ntangiriro z'icyumweru nyuma y'isubukurwa ry'amashuri. Ibi byose biza byiyongera mu rwego rwo kugira ngo hafatwe ingamba zikakaye zo gukomeza kurwanya iki cyorezo cya COVID-19, ari nako amasaha yagendaga ahindurwa gake gake. Nyuma haje kandi kuvugwa igeragezwa ry'inkingo zitandukanye zo mu bihugu bitandukanye nk'u Burusiya, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubwongereza n'Ubushinwa. Abanyarwanda batangira kwibaza igihe urukingo rwazagirira mu Rwanda, cyane ko benshi bari bamaze kwiheba bumva ko iki cyorezo ntaho kizajya. Urukingo bibaza ngo se ruramutse rubonetse rwagezwa ku Banyarwanda rute? Iki ni ikibisubizo cyatanzwe na Minisitiri w'Ubuzima asubiza Abanyarwanda ku kibazo cya COVID-19 kugeza na n'uyu munsi kigihangayikishije isi. Icy'urukingo hari inkingo zigeze ku 8 ziri gukurikiranwa by'umwihariko n'ikigo mpuzamahanga gikurikirana ikwirakwizwa ry'inkingo ku isi bita Gavi, gikorera Geneva mu Busuwisi. Izo nkingo 8 zikaba zigeze ku cyiciro gishimishije mu mikorere, mu kunoza mbese no kugera ku gikorwa cyatanga urukingo. Muri zo ebyiri singomba kuvuga amazina yazo kuko byaba bigiye gusa naho ari ukwamamaza, ebyiri zigeze ku cyiciro cyo gutangwa mu bantu, bamaze guha bari gusuzuma icyiciro cya nyuma. Buryo iyo umuntu akora urukingo hari ibyiciro nka bitatu, uhereye ku bushakashatsi bw'ibanze ukagerageza ku nyamaswa ukaza kugera noneho igihe utangiye gutanga urwo rukingo ku bantu. Ubu rero bari muri icyo cyiciro cya gatatu cyo kuruha abantu 30,000 batangiye guhabwa urwo rukingo mu bihugu bitandukanye. Noneho hakabaho gupima uko umubiri ugenda ugaragaza ubudahangarwa kuri COVID-19. Ni ukuvuga rero yuko ibipimo by'ibanze biri kugaragara nuko hari inkingo ebyiri rwose ureba uko avuga uti zifite amahirwe menshi igihe icyo cyiciro cya gatatu kirangiye, n'uwo mubare wose ugomba kuba abantu bahawe urwo rukingo no kureba ukuntu ubudahangara bwabo mu mubiri bwiyubatse. Izo nkingo ebyiri zirashimishije, zigeze ku kigero cyiza ku buryo mu mpera z'ukwezi kwa 12 ariho za raporo za mbere zizatangira gusohoka zigaragaza ko izo nkingo nibura ebyiri ziri ugeranyije uko izindi zimeze, izindi esheshatu zisigaye uko cyaba cyaravuye mu bushakashatsi. Ubwo rero hakurikira noneho gutangira kurukora mu buryo butubutse kugira ngo rujye ku isoko. Kandi ubwo mbere yabyo umuryango w'abibumbye wita ku buzima ugomba kwemeza ko urwo rukingo koko rwujuje ibintu bibiri byangombwa. Icya mbere ko rutuma umubiri w'umuntu urutewe hazamo ukwirinda guhagije, kudahangarwa guhagije ku buryo ahuye na COVID ntabwo yakwandura ngo arware iyo ndwara. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ko nta zindi ngaruka rutera umubiri w'umuntu urufashe, nabyo ni byangombwa cyane. Ibyo bintu bibiri iyo
bimaze kwemezwa n'umuryango w'abibumbye nibwo noneho abarukoze batangira kurukora mu buryo butubutse kugira ngo rujye ku isoko. Twebwe turi mu myiteguro nk'ibihugu mu kumenya amakuru yose yaho bageze barukora, dufatikanyije na Gavi n'icyo kigo mpuzamahanga gikurikirana iby'inkingo. Ubu bihugu byamaze kumenyeshwa nibura ibigomba kubona urwo rukingo nirujya ku isoko, ndetse n'umubare w'ibanze w'inkingo zizatangwa mu gihugu kugira ngo tuzirikane cyane cyane abantu bari mu byiciro bitatu. Icya mbere, abakozi bo kwa muganga. Icya kabiri, abantu bafite indwara karande zikunda gutuma iyo hajemo na COVID bapfa, twakunze kubisobanura cyane indwara zitandukanye. Ikindi ni abantu bakuze. Abantu bakuze bafite hejuru y'imyaka 65 kuzamura, iyo ubabaze usanga mu gihugu hangaha bajya kugera nko ku bantu 20% y'abaturarwanda tuzaba dukeneye gukingira ku ngunga ya mbere. Ariko ubwo niko hariho n'ibiganiro cyane cyane ku muryango w'abibumbye kuri AU, umuryango uhuza ibihugu bya Afurika, kugira ngo haboneke ubushobozi buhagije ku buryo twava kuri 20% hakaba haboneka inkingo zatuma nibura 60% y'abakeneye izo nkingo bandi nabo bazibona. Ubwo turavuga nk'abandi bantu kubera akazi bakora nabo bari at high risk cyangwa se bafite ibyago byo kwandura iyo ndwara kubera ko akazi akora gatuma ahura, fata nk'umushoferi. Umushoferi mwo navuze ntabwo yari arimo, waracyakora ingendo zambukiranya imipaka, ashobora kwandura akazi akaba yakwanduza umuryango we n'abandi. Abantu mu nzego z'umutekano nabo ni bashinzwe inzego z'umutekano, nabo ni uko, ni abantu kubera akazi kabo bashobora kugira ibyago byo kwandura kubera ko mu gusuzuma, mu gupima, mu gusaka imizigo y'abantu n'iki usanga mbese bafite ukuntu bashobora kwandura. Abo bose nibo twumva ngo 20% ibonetse ni byiza, ariko hari n'ingufu nyinshi ziri gukorwa kugira ngo tuzazamure tugeze kuri 60% abenshi bazaba bagiyemo mu bakenewe kugira ngo n'urukingo iyo rutanzwe ku mubare munini burya ukwirinda muri rusange cyangwa ubudahangarwa muri rusange mu baturage bushobora gutuma icyorezo cyangwa se virus itagumya kugenda ngo ive ku muntu umwe ijye ku wundi. Ubwo rero iyo ubishyize hamwe byose ni nk'aho umuntu yavuga ngo urukingo ruzatangira kutugeraho nko hagati y'ukwa mbere kugeza mu kwa gatatu, aho ngaho ni ugushakira muri ayo matariki niho twumva rushobora kuba rwageze mu gihugu. Hari indi myiteguro ijyanye no kwitegura ese turarwakira abakozi kubahugura, ruzabikwa gute muri za frigo zabugenewe, kurukwirakwiza mu bigo nderabuzima n'ahandi hose. Iyo ni imyiteguro isanzwe dukunda kugira kuko si bwa mbere tugiye kugira urukingo rushyashya ruje muri programu y'igihugu yo gukingira. Muri make, kugezana n'uyu munsi ishusho ya COVID-19 mu Rwanda nuko ihagaze, nuko indwara yinjiye mu gihugu igenda ikwirakwira gake gake, ariko naho cyo gushyiramo imbaraga kugira ngo iki cyorezo tugihashye twongere dusubire mu buzima busanzwe.